Ese wowe niba nagufashe ku ngufu urakomeza. Ndabivuga, ndajya kurega. Ese nagufashe ku ngufu ntabwo wari wabinyemereye wowe? Hakiri ubu bwatsi. Nabikwemereye se? Nabikwemereye sabonye nigire kwahira ubwatsi ukanyirukankana. Ese wowe ibyo bintu twabiganiriye, twabivuganye, sibyo? Rero, fata inzira njya kukuvuriza mu bitaro by'abapadiri, kandi urebe tukiri, sibyo? Tugende. Ntawe njya. Ese wa mukobwa watse kwigira ibintu nk'ibyo ngibyo? Ntawe ndi bugeye, ntawe. Niba dusanga aha ngaha baradufunga. Mbabarira. Imyaka se mfite imyaka ingahe? Imyaka Mfite imyaka 18, nta kibazo. Imyaka 18 se wowe warabizi, warambyara? 18 badufunga, bamfunga wa mwana we. Padiri, ndakurega. Oya, mwana we, kandi abandi bashaka kunteza ibibazo. Ndabigera. Kunteza ibibazo ubwo sinzi ikibazo se. Guteza ibibazo ndabiguteza niwe wabyiteje. Azagera kwigira umwana ko watse Ntawe njya. tukazamuka. Ntawe njya. Ngiye kugusiga aha ngaha. Nzajya kukurega kuri RIB. Ntuzajya kundega kuri RIB, bitanga iki? Kuko batamfata ko ndi umupadiri, baramfata gusa. Umupadiri sa padiri yemeye Tugende, kwiga. haguruka tugende. Ndekura. Haguruka tugende, ni ukuri kw'Imana, fata tuno twari. Ndekura. Tugende wa mwana we, ntuzatse kunteza ibibazo, kunteza ibibazo tuzinde. Mvaho, ndekura. Aha tugende, nta kibazo. Umva, buretse gato, kandi ushaka kuzana ibibazo. Umva, tugende, tunyure hano ngaha. Ndekura padiri, ndekura niba Ujya padiri niba uri igitsina. Tunyure aha ngaha ariko, tunyure aha ngaha. Wandekuye ubundi uranjyana hehe? Uza kunteza ibibazo, utanteza RIB, utanteza RIB, tugende. RIB ya hano ngaho wayizi. Ndayiguteza noneho. Nunteza RIB biragenda bite? Uzaba wishimye? Tugende mwana, utaza utaza urareba nishimye. Utaza kunteza ibibazo. Ndekura. Tugende tuzamuke, kandi wa mwana ufite ibibazo. Umva, ubundi ufite ikihe kibazo? Fata tuno twatsi twawe. Umva, ndo tugende, ibi byatsi ni ibyawe. Tugende ujye gushaka ahantu nkuvuriza, nimara kukuvuza urumva. Umva se, wanyumvishije ko ushaka kunteza ibibazo mwana? Mva imbere, mva imbere. Mbabarira, mbabarira, ndaguhangaye basi. Mangahe se? Njye ndigurisha? Mbwira amafaranga nguha. Njye nigeze mvuga ko nigurisha se? Gusa niteze ibibazo. Mbabarira, ahubwo ndaza no kukurega. Umva inyuma. Umva, mbabarira. Umva, yewe. Umva. Niko. Yewe. Yewe. Hari nakubwiye ngo umve inyuma aho bigeze. Kuki ushaka kugorana kuko watatu? Wambabariye. Wampaye amahoro ubundi. Wambabariye ko. Wambabariye. Mbabarira, umpe amahoro. Wambabariye ko. Sibyo? Kuko nimba ari ugukozaho nakoze. Njyewe se umaze kumfata ku mfura urimo urambwira ngo nkabare, ntabwo nkabarira, mvuge. Yewe, wambabariye ko. Umva. Mva inyuma. Umva nkubwire. Basi twicare hano. Hano twicare hano. Sibyo? Nkoraho. Ushatse kugorana. Ndekura. Kirirwa kirukanka inyuma y'abakobwa, ndajya kukureka ariko. Hoja, nase kundeka nibyo wowe ibyo. Sibyo? Icara nkubwire ukuntu tugenda. Icara hatagira n'umuntu. Ndekura, w'imbabariza ukuboko. Icara nyine. Ndetse ndicara ku itegeko ryawe ubundi. Akiri umwana n'uwaheko. Umwana n'uwaye? Icara nkubwire. Ni uwa sose. Umva se. Icara nkubwire nyine. Ati wowe nicyo urareba mu ruhara nta naso. Rukuru ufite se rukumariye iki? Icara. Icara. Icara nkubwire ukuntu tubigenza. Ndakubwira igitekerezo cyiza cyemezo. Kandi icyo tukigenderaho. Ni ku izina ry'Imana. Urakimbwira utazi kuvuga se? Banza uvuge neza numve. Hmm? Vuga neza nk'uko abandi bavuga. Oya, ndakubwira igitekerezo cyiza, igitekerezo kinyamibwa, igitekerezo gituma nta kibazo na kimwe kigomba kubaho. Sibyo? Ndakurega ibyo bitekerezo se, ugiye kwicara numbwira ubusa. Icara, wowe icara nkubwire. Ngiye kukubwira ibintu bitatu. N'ubundi ndajya kukurega. Ibintu bitatu. Sibyo? Ndakurega. Uba bwicara. Sibyo? Vuga ndumva. Nitubisubiramo haroroha. Rero hagomba koroha, hamara koroha. Muri RIB nibajya gupima barasanga nta kibazo cyawe. Ndakurega. Oya, oya, reka rero kadusubiremo, nidusubiramo bihita bigenda neza. Oya, wa mwana, kandi ni ukuri reka tugenda gutya miliyoni kuri telefone. Sibyo? Cyane nshaka ndetse ntabwo nzi kunyura amafaranga yawe. Uratutangiza bizinesi nziza. Ndabivuga. Oya wa mwana, nunja kunteza RIB, RIB biraba ikibazo. Birasaba nawe ko baragushyira ku mutangaro usebe. Nzebe se nzeba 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 nzeba, ndakubwira ngo ndakurega. Oya. Ndakurega ariko. Nujya kundeka. Ikintu cya mbere, RIB niza iraperereza, nimara guperereza baragushyira ku mateleviziyo, bavuga ngo dore umwana padiri yafashe ku. Ibaze ibyo bintu bigiye kuri televiziyo Rwanda, ngo padiri yafashe umwana. Wa Yesu Mana itabara abantu, dutabare. Reka dusubiremo. Ese padiri wadukuye? Kujya. Padiri ndajya no kukurega. Frate. Frate yewe. Rero Frate. Umve nkubwire Frate, ntabwo uri kumara rero, ariko umuntu agira gutya ubwo bikibirandura rero. Ubwo umwana ararwaye ikintu cyitwa amadayimoni. Hejuru amadayimoni, hejuru ariko amadayimoni. Ujya wimukoraho ahubwo. Oya amadayimoni wimukoraho umwana ada. Ngo amadayimoni sinjye wenze ama. Se uyu mwana nuwaheye. Yewe niko ahubwo se. Niko. Bya biga byose ni ibigodi. Oya umva ndakubwiye. Nyine. Oya Frate. Ni padiri turamwizeye kusengera abantu bose baramuzi, baramwizeye kuki akora ibintu byo kundega Frate ntabwo ari. Oya nyine nanjye ngomba kubivuga. Yewe ibise buri kumufata ku ngufu. Kandi nanjye nakubonye padiri, nakubonye pe. Oya yandi kumusengera. Wa kumusengera uri muri hejuru. Oya nandi kumusengera Frate. Gusengera umuntu bamujya hejuru. Bamujya hejuru. Baramutikiza. Bamutikiza hejuru. Amadayimoni kugira ngo amusohokemo. Padiri. Ndajya kukurega. Padiri. Munanda kure nigendere. Oya Frate genda. Genda njye kubikurikira umwana. Genda njye kumukurikirana. Mwana ajya kumuvuza kugira ngo atazongera kugira. Sunyirukanye. Sunyirukanye. Genda nta. Sunyirukanye. Sawa. Genda ntari. Nutabona polisi ije kugufata. Wagenda ntari. Utumenya ko ndi Frate wa nyawe. Wagenda ntari. We uru ruhara. Genda wowe Frate. We nzakwereka. Ndakura nitaye. None reka nkubwire. Tuza. Umva. Tukungura wangu. Wanda kuye nkitara. Udabure tujye gutaha tujya he. Kumahanga. Nisura cyane taguva. Taguva ngiye kunda gufata ku ngufu.